igitangaza ndacyashimira Imana cyane kuva ku itariki ya mbere z'ukwa kane ndashimira Imana cyane ko ari jyewe watsinze kuko ntabwo byari byoroshye dutana turi abantu 20 bivuge ngo nzatsinda mbona igihembo cy'imodoka ikindi muri sinema nibwo hatanzwe igihembo gikomeye cyane nk'iki rero navuga ngo ni intambwe ikomeye cyane tugezeho nk'abaseneyaste ikindi ni umugisha ukomeye kuba ari jyewe bihereyeho imodoka yakuvunye ariko kuyigeraho ntabwo navuga ko yamvunye kuko nakoze n'ubundi nk'uko n'ibyo nagombaga gukora ni imodoka yakurikiwe n'ibintu byinshi haba kuri wowe ubwawe ndetse no mu binyamakuru byinshi twaravuze turavuga kabisa kubera ko hari habayemo ikibazo ariya kuri imodoka iratanzwe urimva gute ndibaza ko sagirangiye ntasaga ariko yari ihari yari ihari saga cyari iri ntabwo ko ngo ariwe utuma imodoka imwe idatanga kandi ntabwo ndi umuvugizi w'ishusho ni ukuvuga ngo sindi n'umuvugizi wa Bahavu njyewe nari mfite akazi runaka nshinzwe muri rima nk'umunyamuryango wa ishusho art urumva rero kugira ngo nze gutangira gusobanura uko amasezerano yari ameze uko ameze uko ukurikije rero wari ufite muri rino rushanwa rya rima nibyo bakubazaga ahubwo wumvaga banatarengeraga ntabwo navuga ko barengeraga kuko impamvu baba babimbaza bumva ko ngomba kubibasobanurira kandi ntekereza ko nakoze igikwiye kugeze kuva irushanwa ryatangira kugeza rinarangiye numva narakoze igikwiye byo kuba barabimbazaga bari bafite right kubimbaza kuko babimbonyemo uzanye abanyamahanga bakina filime bo muri Nigeria ariko n'ubundi bava gushinja yuko utigeze n'akantu agakigeze bafashe wenda ngo bashe kuganira bakora izo korabo wenda kuba yamukinisha muri filimi nawe kuki wenda utagerageje ngo bahure baganire niba ataraganiye nawe nuko atashatse kuganira nawe kuko nanjye kugira ngo mbe nabaaproachinze nkabageze ahangaha nta muntu ugeze ampa opportunity nk'iyo njye nahaye abandi kugira ngo mpure nabo kuvuga ngo narabitigise mpura nabo nta n'umuntu wabanzaniye ngo mpure nabo noneho kuba njye narabazanye kugira ngo bahure n'abantu barangiza bo bakindimita ntibajye guhura nabo niba atarahuye nabo simbizi gusa bagize abo bahura nabo bahuye nabo kuko aho hari abantu benshi bagiye babona amafoto y'abakinnyi Bahavu Jeannette akavuye gufata imodoka ba watuganirijeho akabyara yuko imodoka ari iyawe imodoka se ayeme imodoka ishobora kuba itabonetse yayeme inzira bayimwe neza ariko twese kureba wegere inyuma rwose wegere inyuma mwaka ya modoka none agiye kuyicamo aha muramubona navuga ngo ni intambwe ikomeye cyane tugezeho nk'abaseneyaste ikindi ni umugisha ukomeye kuba ari jyewe bihereyeho imodoka yakuvunye ariko kuyigeraho ntabwo navuga ko yamvunye kuko nakoze n'ubundi nk'uko n'ibyo nagombaga gukora ni imodoka yakurikiwe n'ibintu byinshi haba kuri wowe ubwawe ndetse no mu binyamakuru byinshi twaravuze turavuga kabisa kubera ko hari habayemo ikibazo kuko ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa kane watsindiye imodoka ntiwayihabwa bagwa ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa kane nabwo imodoka ntiwayibona uyibonye ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatanu habayeho byinshi hari habayeho ikihe kibazo wasobanurira abantu ko hari n'abantu bagufasha kutari bavuga yuko udashobotse kubera ko imodoka we yanze bimeze bite dusobanurire kuri ako kantu ikibazo cyari cyabayemo habanje kuzamo mandaniza muri contract ndanashimira cyane umunyamakuru disikirema niba ashoboye kubona iyo contract kuko ndabizi ko yageze ku banyamakuru benshi ariko ntibashobora kuyibwira abantu ahubwo abantu bagakomeza bumva ko njye nanze imodoka iburandinze ariko mu by'ukuri ntabwo aricyo cyari ikibazo ntabwo buranding yari ikibazo ahubwo ikibazo cyari amasezerano akurikiye ari nayo twafashe nyine igihe kugira ngo tujya
tuyakure mu nzira hanyuma dukora contract zagiye zisohoka ni nyinshi hariyo twabonye ivuga yuko Bahavu Janet agomba gufata imodoka ikaba ibrandinze akazaje kira ku mbuga z'inkonya yemba yemerewe kuba yahabwa essence yahabwa ikinamba ndetse n'ibindi bigiye bigenda ku modoka bitabyo izo contract zari zitandukanye gute zose wari wazisoma ntago numvise neza ko zari zimeze gusa kubakurikiye ndabizi ko DC ni umuntu bakurikiye cyane yakurikiye cyane ibya runo rugendo rwa nyuma yuko nsinze ubwo contract yabasomeye nanjye niyo nabonye ni nayo twavuguruye nawe wari uyizi yego nari nayibonye umurabyo ko hari ikibazo ufite nyina yakuru Oya nta kibazo nakiko. Ko byakunakuba ko we nari yakuru ari watuma gutona imodoka yawe. Ikibazo cyanyuma, ikibazo cyanyuma. Ntabwo nibaza ko yaba ari impamvu. Oya. Byabikemutse kubera ubuyobozi cyane ubwumvikane usanzwe. Ke murakoze cyane. Ikibazo cyanyuma. Ikibazo cyanyuma kiragira kiti. Yagiye muri ribu cyane ngo agiyeyo. Eh, jamaye. Ikibazo cyanyuma kiragira kiti. Imodoka ubatakanya. Urayibonye kontra ivuga yuko muzakora mitasiyo nyuma y'amezi 12 niko bimeze cyane siko bimeze mazuka ngo kontra ni ibanga hagati yanjye reka dufunge reka ndetse nari mpamvu y'ibirushanwa rero ibyo ngibyo ntabwo nabivuga nk'ibikubiye muri kontra ahubwo keze mwibajije wenda abandi nubwo twakoranye yes congratulation goga neza cyane bro iyi modoka yari nziza mu rugo amahoro Ariya kuri imodoka iratanzwe urimva gute ndibaza ko sagirangi ntasaga ariko yari hari yari hari sagase yari hari avuga ko ngo ari wowe utuma imodoka imwe idatangwa ntabwo ari njye wowe utuma imodoka idatangwa imodoka yari yaratanzwe ahubwo yari hari kubahirizwa ibisabwa kugira ngo imodoka igishyikirizwe nyirayo kandi this was the last time kugira ngo the right time kugira ngo imodoka itangwe ntabwo yakererewe ibintu byari biri gushyirwa mu bikorwa kugira ngo imodoka itangwe rero ngiye simwe gusaga n'amakuru mu itangazamakuru twavuga ko ariho hari hari saga tubona ribu yagiye muri ribu nyuma tubona akoze ikiganiro nyine haza n'ibivuga yuko hagati yanyu mutegeza mubyishimira aka kanya mu majuma nta byumvise muvuga ahubwo mushobora kuba mwarabibonye mukavuga ko biri kose muri iki gihugu muri ibyo ntabwo buriya ba Alliah cyangwa ba runaka babyishimiye ariko mu by'ukuri twe ntabwo bisa twibuka iriya myitwarire ni myiza yagaragaje ntabwo ngira nshinzwe kujajinga imyitwarire y'umuntu imyitwarire na jajinga ni imyitwarire yacu ntarimo cyangwa yanjye ku giti cyanjye ariko ku wundi muntu ntekereza bitari mu nshingano zanjye kujajinga n'ubundi byari muri kontra mbere nibyo bizakomeza kubahirizwa azakomeza kwamamaza ndori safari ziva ko mwakurangiye cyangwa ricyahindutse ibyo ngibyo muri kubimbaza nkanjye nka Alia kandi ntabwo ndi umuvugizi w'ishusho ni ukuvuga ngo sindi n'umuvugizi wa Bahavu njyewe nari mfite akazi runaka nshinzwe muri rima nk'umunyamuryango wa ishusho art urumva rero kugira ngo nze gutangira gusobanura uko amasezerano yari ameze uko ameze ndumva atari ukurikije rero wari ufite muri rino rushanwa rya rima nibyo bakubazaga ahubwo wumvaga banatarengeraga ntabwo navuga ko barengeraga kuko impamvu baba babimbaza bumva ko ngomba kubibasobanurira kandi ntekereza ko nakoze igikwiye kugeze kuva irushanwa ryatangira kugeza rinarangiye numva narakoze igikwiye byo kuba barabimbazaga bari bafite right kubimbaza kuko babimbonyemo uzanye abanyamahanga bakina filime bo muri Nigeria ariko n'ubundi bava gushinja yuko utigeze n'akantu gake ugeze bafashe wenda ngo bashe kuganira bakora izo korabo wenda kuba yamukinisha muri filimi nawe kuki wenda utagerageje ngo bahure baganire niba ataraganiye nawe nuko atashatse kuganira nawe kuko nanjye kugira ngo mbe nabaaproachinze nkabageza ahangaha nta muntu ugeze ampa opportunity nk'iyo njye nahaye abandi kugira ngo mpure nabo kuvuga ngo narabitigise mpura nabo nta n'umuntu wabanzaniye ngo mpure nabo noneho kuba njye narabazanye kugira ngo bahure n'abantu barangiza bo bakirimita ntibajye guhura nabo niba atarahuye nabo simbizi gusa bagize abo bahura nabo bahuye nabo kuko hari abantu benshi bagiye babona amafoto y'abakinnyi kugira ngo bahure n'abantu barangiza bo bakirimita ntibajye guhura nabo niba atarahuye nabo simbizi gusa bagize abo bahura nabo bahuye nabo kuko hari abantu benshi bagiye babona amafoto y'abakinnyi
out there kandi bari bari kumwe nabo rero kuba taragiye guhura nawe cyaba ari ikibazo cye ntabwo cyaba ari ikibazo cyanje kuba tahuye n'umuntu kuko nange njya guhura nabo ngomba amenye no nomba ahurize hamwe mbazane mu Rwanda nta muntu nyiza mfata kuko ngagende bavuga ngo ngaba abantu bantu nguhura nabo ufite ikintu nabatigise none no kuborohereza ukanabazana ukabashyira hariya bakajyana mu korwa runaka hari hari after party yagombaga guhuriramo abantu yo after party niba taragiye mu ngahura n'umuntu n'umuntu ashaka guhura nawe ni ikibazo cyane ntagari cyanjye abayobozi ko byerekanye ishusho mbi kuri ino company yateguye ano marushanwa nabe niko ubibona ko byaratinze gutanga ibihembo gutinda gutanga ibihembo gute ikibazo cyo imodoka yaratinze gutangwa ivuga ko byerekanye ishusho mbi kuri irima niko nabo reka ntabwo ntabwo umuntu wari butsinde irushanwa yarazi mbere yuko irushanwa ritangira uvuga ngo iyo umuntu atsinze irushanwa hari amategeko noneho abagiye gutangira kugira ngo bayumvikane none bamara kuyumvikana aho akurikizwa yaba ndori yaba no kuri bahavu kandi nibyo byari biri gukorwa kandi birangiye neza birangiye neza hari ubwo imodoka iturutse mu yindi kampani aho yari guturuka n'ubu nini niturutse hari yakuri tuzamubona muri next rima yeah always always okay thank you bonne chance yeah.